Nabwo yuko mfite abasizi hano turi kumwe tugiye kuganira cyane turebe hamwe ireme ry'ubusizi bw'urubyiruko rw'u Rwanda. Iyo reme rero turarisanga he? Turarisanga mu bihangano cyangwa mu bisigo by'abasizi. Mu bisigo by'abasizi abo dufite hano ndetse n'abandi bagiye batandukanye. Ariko turibanda ku bo dufite n'ikaze bashyitsi beza. Kandi basizi beza. Rubaga wa Yesu ubwa mbere si n'ubwa kabiri si n'ubwa gatatu hano ntihabaye mu rugo. Ariko turi kumwe na hajya witwa. Ni igisigo ngasumbye umusago sidakansa bora n'izindi nk'izo ndi cyago ngakiza icyago naguteye ntiwampunga warwaye ntiwamvurwa nabo bahanga ntibamvura n'icyo ntazi ni ugusaza kuko nasaza saza mbyiruka agapfa mbyibuha akabaho yumva ukabaho mwumva ijana rikaza ndetse n'irindi nyiri igihango cy'ubuhanga bw'uwampanze nkaba umukobwa ndetse umukundwa indatwa nkitwa ngombwa ndi nyiri nkinga nzira guhezwa n'icyomoro cy'uburibwa uriza mu bakobwa bahiga mu buranga ubwiza bw'iranga butagomba umuranga hari uwambujije kwivuga kamere nitwa Dina Poetess mu Kinyarwanda nkaba Kampire nkaba Mpirikanyi Mpirikanyi wa Rudatinya Rudatinya wa Rutikanga Rutikanga rwa Mpunga Mpunga wa Rwema Rwema rwa Ntare Ntare ya Rwego nubwo wakomeza ntuntu hanyuma ndi umusizi kandi nanjye ubwanjye ndi igisigo agize ati ndi umusizi nanjye ubwanjye nkaba igisigo numvise ko umubyeyi wa mubyeyi yamwise Kampire u Rwanda ruzira umwaga urahari ndahari nyir'umurango ndahari n'inkomere uturwa umurango nduramvura mu mpinga ya muhanga nari kumwe na marume roboza rwego rwegamiye murambi mu kibazo cy'amaririzaga rumanurizaga n'izigize zasunutsunwa ndahari ndahari mu buga magara nyabyumyu nimanye umushotsi mudacumu yagwanya igicubi gicura amazi amusubirana mu iribaniro w'umuroro nozi mpagaza batabizi bayateye isumya yagize ubwuza nkora mu biganza ati ganza ngabe nyara bigahita inyange nge ndahari nayo nashoki za data urukundo ze zahangarije mu mpinga ya kigorora twari batatu nayo kumwe na sogokuru ubu ni dukokora tw'abakobwa turuti rukaze wundi igihe mfi uko ndi bagi inama ntitwari batatu nari kumwe na murumuna bombi ruhanga mu bishumu sereko nshita kadasoka rugamba sirikare rugabo rwakije rwakanije abugena kuze mwitagahuza imiryango n'irwara rw'imbwe twari batatu nari kumwe na bitoki bitanga bititangiye itama biganza bigaho amagaju n'inama nzima imbuye ku rurembo ku marembo y'inyambo n'imanya imitavu y'abazatsinda batahira batatanye batinya akagwe ubugondo nk'abandi bamba ntikankora na mitavu bakurizo banyita akagwe nanjye ntindakagwe ubugondo barasabisha aho ngaho bagashaka gusharura ntindi ikombe ry'abarashe umurashe cyane mu kurasa mu kuzibukira mu kwivuga no kuvuga inkarama hirya ari amahamba ari ukuhinga no kwitunga ari ukoga no guca umuvumba ariko cyane nkagira ubupfura burya impeta y'icyatsi nyambarira icyo ndahari rumaga nwansekana nwanseka nubuka nijabukanije ubona ka kibogora kibogora ni icyamunyarugamba munyarugamba n'injuri n'uwamabuye mabuye n'uwagutima n'uwakarashi karashi n'akabirindangwe birindangwe n'uwantare ntare n'uwamugara n'ukuri umpamagaye rumaga mwita u Rwanda ruzira umwaga yabigira gatatu ntindi mfizi y'urudodo rumaga u Rwanda ruzira umwaga rumaga ngaba bataramye turi kumwe tubiseguraho kuba umusizi Murekatete wagakwiye kuba nawe tutaramanye hano hagize impamvu zita muturutseho kandi ziri mu kibazo cy'ihuza nzira kubera ibihe turimo bya covid ariko turabizeza yuko ubutaha azaba yahageze ariko ibisigo bye ndetse turanavuga ubutwari bwe cyangwa ubuhanga bwe mu busizi bwe n'ibisigo turabifite ubwo ni ukuvuga yuko nubwo tutamufite inyumva nkumve nyimbona nkubona ariko arahari abagabo rero bivuze reka mvuge yuko mushiki wanjye n'umuvandimwe murumuna wanjye bivuze twazarinda tugeze ejo ariko buri wese afite igisigo yamenyekaniyemo cyane nicyo tugiye kumusaba kugira ngo buri wese abanze akivuge ubanze utubwire ba mama umugore ku buryo atari umuntu Kampire Dina yatubwiye yuko ajya nguriye igisigo ukaba ndi umusizi hanyuma nanjye ubwanjye nkaba igisigo cyasizwe na Nyagasari turaza kugaruka rero kohereza ubutumwa bwanyu ni kuri 0758 8632 632 guhamagara byo ntabwo biri buze gukunda turi buze gukoresha ubutumwa bwo kuri WhatsApp cyangwa ufite ushobora kugera mu gikari cy'iwanjye naho hanyure rumaga u Rwanda ruzira umwaga umubyeyi hajya umugore si umuntu ndabona umugore ari umuntu ubwo ushatse kuvuga ko ndi ikiruma
Umuntu se ugira kwezi yabishakagira izuba cyangwa nakanyenyera hasi Kigali we maze iminsi iwe akayimenya waza umusanga akayibara habitumbuka yubukeza bimeshye kwa byumwe wuma urumva ari umuntu niba mu yose umugore si umuntu umugore abyaye rumaga nta kumubyeyo kabyara n'abajambo umugore abyaye umunwa akabyara wa pendo no mushaka mba no dina niba mu yose umugore si umuntu umugore si umuntu umugore si umuntu umunyembaraga cyane ubwo umuntu umwe agaca ishyamba umugore si umuntu n'impamvu yose umugore si umuntu nyirarubanza nyiramuhanda yihekura urubanza ngabo yimana agahindura ka mibambwe kiyange yimana nyiratunga ngo ingoma y'u Rwanda itazima atabonye cyangiratamba muha ibiheko ati mpoye kunywa kunywa ntahe nk'uru bwatsi mbye nka musare ngaho umugore ni umumuhamashye batizima nande kutagiranye ukatari ku mama ndamufite ati ndamufite yemeye kuba urucunda ndamufite uwangabira utondera mama ndamufite wanyorosha inka nyine nganza umuziwazo wanyibitseho kinibwe amasaka arumiza abamugereho numva ati nkanyago baca urutoki rumwe ati ngo urundi aca urwa kabiri ati ngiye intebe yaza turano guhaba mama urenze uwo bana banyabacuze icyo nimye akamaguru maze ngo umushyitsi umusinga aramumenya ati mukuru icyo abazi kubyina none mpiye rubuga rwa rwamba umugore ati singe agize ngo bicyotero muri rose kimenye nkwiyahurira cyungura ati niyo bazana ndigira icyayi ngo bankigite amaboko yombi mfite rw'imifuka sinakurekera ruhanga ntazira ubwanza ati muri cyo rongo amagare ni icyiza ntago ari ikinyira nanga amadumbu ngakugira numagane mu mpera amashyi tutarakomeza ku mugore si umuntu ibihimbi bibiri umemeze ute ko ngo magambo menshi cyane tubona ese ubundi urandika akabo ntakwibwa ntekereza iyo ndi kwandika mba mfite ibintu byinshi byo kuba navuga nkagenda mbibumva nibura mu minota mike iri butume igitekerezo shingiro mfite kirubumvikane naho ugiye uko igitekerezo gifite cyose ugitanga iminota yagirenga iyi ngiyi mubona dugira bigahinduka ibitabo ubuse amakayi wandikamo utunze nk'amakayi angahe ni ibintu byinshi ntago mbyandika byinshi mbisama gutyo ku nzira nkabigendana ariko ibyo nibiba byanditse ni byinshi ariko ibyinshi nibitanditse kuko nge ntago nkunze ku inganzo yanjye ntago ishingira mu ikayi cyane ishingira mu ntekerezo ugasanga mbifite mu ntekerezo nk'uko nkabigendana ahubwo mu gihe wenda cyo kugira ngo mbitunganye mu majwi n'amashusho nshobora kwifashisha inyandiko nkabikora kugira ngo nze kumenya ngo birangirira ahangaha naho ubusanzwe ntago nkunze kwandika cyane ahubwo nkunze gusoma mu mwanya wo kuba nakwandika ubwo ni bwa buhanga nk'ubwabise ubwo tumye mpita nibuka aho nagiye nsoma nabo naganiraga nabo batumiraga umwisi bakavuga ibigwi mu nkera bakavuga uko urugamba rwagenze akita izina inka yakita izina inka akaba hari abashumba izo nka bari aho bari kumva ibyo avuga uko abivuga babisigarana ubundi ubutaha bakajya baribo bagenda bavuga amazina y'inka ariko mwisi yarigendeye baranamuhaye igihembo cye icyo ni nacyo rero numva nanjye ndabikunda cyane ndabikunda cyane burya abisi babaga banasumba abatahira kuko we yarayirebaga akayigenera izina twebwe tukaritura wenda nk'abatahira ukajya urisubiramo ari nayo mpamvu uyu munsi bizakugora kumva mwisi tuzabona batahira tuvuga amazina y'inka za nka za urakoze nuko wenda ibitara uyu munsi kuzabona umwisi banyawe biragoye barahari ariko ni bake oya n'abahari njye nibyo nkunda kuvuga niba uyu munsi ari umwisi ni iki cyavumbuye inganzo cyangwa cyatumye abona iyo nganzo ko habaga ariko urugamba ingabo zagiye z'u Rwanda zateyana aha noneho ibigwi byabaranze bakabyitirira umutwe w'inka wawe ese uyu munsi ni uruhe rugamba ese uyu munsi ko abantu bahugiye muri ibi byinshi nta bantu batunzwe n'ubwisi bahari ni bake nabo ntabwo ntabwo nzavuga ngo umuntu yiga mu bukwe biramutunze wenda icyo cyo ni wabaga umwisi bwami bakaguha inyambo
ukazagira umushyo ukagufite ibintu byinshi bigenda bihinduka niyo mpamvu tumera nk'abakeneye no kugendana n'igihe no kuvuga ngo nibyo gihe byaraterwaga n'urugamba none wa mugani wa muri kijya akavuga bati none niki ngiki kibitera gituma tubabisi koko dushingira kuri iki ngiki kuko nta rugamba rugihari bajya gutera ngo bagendereho bigenda bihinduka ariko numva giye bikintu ahubwo mba nshimikiriye nuko twashingira ku gihe turimo natwe tukaje turimo amazina y'inka nicyo kintu wenda ndi gukoraho nibikunda ngiye kuzarisohora kuko ubundi umusizi nyawe yagombaga nibura no kuba n'uburyo n'ubutahira yaba n'umwisi n'umusizi ibiri mu ngeri ubutahira y'umusizi ndashaka ndimo ndarema izina ry'inka rimira nk'aho ryanjye atarwa ngo nafashe inka y'abajiji nafashe inyakibungo tukagira amazina y'inka y'iki gihe bisa neza cyane bituma umuntu ushaka no gutekereza uburyo umunsi yabiremamo dushingiye wenda ku basizi bagiye bahari nawe akamenya uburyo yabikoramo niyo mpamvu ni ikindi kintu ntekereza ko umunsi runaka nikimara kunoga nacyo nzagiha abanyarwanda cyane ko dushobora no kubihuza ushobora kureba umuntu ufite ubushyo bw'inka mu rwanda ukamusura akakubwira inzira yanyuzemo kugira ngo atunge inka zingana gutyo ubundi bikatuma bikakubera imbarutso tujye kwa Kampire Kampire ni umukobwa ni umukundwa ni ndatwa yitwa ngombwa ni nyir'impinga ziraguhezwa nakurabize ni nyampinga ariko impenda umpendahenda umpiga ngo ndaze burayo umpongo utungana ubwanza rwose mba numva utamwara nkibaza impamvu ituma utamwara iyo mpangara nta gihunga umpamagara nta kiruhuko unyirukaho boshye umuhigo bintera inkeke mpuza amakenga nkibaza igitera gitera guteraga umutima utamwara erega ndi nyina w'umuntu ndi cyanya imana ibikamo umuntu ndi inzira yawe ucamo ngo uzibuntu ndi ifunguro ryawe ukigera ibuntu udushereka twanjye tungana ubwanza tubuza akanya wagira akaga maze nkundi ndato ndutisha abana ndutse umutima warwo nkundira nkundi nkange mpeza nkishyo hirya ngo ndo mu cyanzu ngo ncane twote nteke ibitoki mese amakote noza amabote nshyushye ubukonje ngo akazi nako rwose iyo mpfobyi byanjye byita ko ntabyo ntangara wese nawe se harya ngo singakuzwe singasingizwe sinkubahwe ndi umugore ndagoramye kandi waragaburiwe ugahazwa n'urura rwanjye mu ndi wanjye erega ndi byose mpagaze byose amezi icyenda ngenda neza ndyama neza byose ari neza ngo ukunduze neza amenye icyo ushaka nawe utakizi ngo uzakuru ubizi none ngo sinzi ndabizi nuko utabizi ndi umwarimu mwiza utagomba ubwiza utanga ibyiza utagomba hejuru ya neza agakuza neza nuje umuneza nzira umurengwe no mu bukene murankeye no mu cyate cy'icyasitesi nati kibonda umunyura amaronko itungo hirya irindi hino umwana imugonga umutwe wicanwa isuka aho hafi ngo nkure neza uzakure neza none ngo sinzi ntabizi nuko utabizi Elizabeth mugenzi wanjye yatwaye ubwami abafite ubwanwa bamuha umwanya wa matwara yitwa umutwara atwara neza mbizi neza nyirarumagwe w'i Rwanda nyina w'abasizi b'i Rwanda yasize byinshi mu banyarwanda burumaga arasiga mu kinyarwanda turabizi nuko mutabizi kwita nk'umuza ku butumwa kugira ngo tuze kugenda tugaruka mushakamba mwiriwe neza amahoro umva ni ukuri ndabizi ko tuziranye rwose pe ariko rumaga mukunda kubi pe nitwa Rufandi Kimisagara bakurikiranira bugufi cyane ndashaka muzankire muri mu rwunge rw'abataramyi rwose umurongo nkoresha nuwo ndawubonye cyane Arufu urakoze cyane ati kabisa nubwo yakoresheje amagambo atari kinyarwanda ariko utahazikosore ihero na kabisa zabireka ati abo basizi bari mu kazi bafite impano pe nibakomerezaho barashoboye ni Simeo urakoze cyane kankomeze ati amahoro yaturamutsaga ati mwiriwe neza nitwa Rugwiro mumbarize rumaga isoko y'iyo mu gikari aravuga ku mugore ari umuntu cyabasha kuvuga ari umuntu icyabasha kuvuga ubwo n'icyo yashaka no kumusigurira cyangwa kumubwira ku kiskira gisego cy'umugore muri aha batubwo twabishimiye batubwire itandukaniro ry'ubuhanzi n'ubusizi kandi uwo mukobwa niba hari ikindi gisigo yatubwira byaba byiza hari icyo amaze kukubwira afite byinshi tagira ngo ntafite ibigwi byinshi uyu ati murakoze cyane turabakurikiye cyane ugeze neza uyu nawe ati mwiriwe nitwanjira mubwire rumaga turamukunda cyane imana ikomeze kumwagura mukomeze muhereze ubutumwa Nzora Benwa ati amahoro cyane bataramye inganzo y'ubusizi irambambura abo bo by'umwihariko ndabakunda nabo barabizi rumaga rw'umujuri
Gina bijebeti tabasubije cyane buca kamba komeza umweto mutwaje umwambi urakoze cyane muvandimwe turaza n'ubundi butumwa muraho neza nitwa Jean Donsuriza umusizi rumaganda mukunda ni umuhanga cyane yakomereze aho rwose ubutumwa bwo buracyahari kandi ni bwinshi nako bose nahita mbusoma ariko reka tubanze dushyira abantu ubusizi kugira ngo abumveho gatoya wenda ndashaka kugira ngo nkuko wabivuze mu gisigo wakomoje ku nkomoko y'ubusizi icyo nshaka kugira ngo tuze gukomozaho muraza kubisobanura neza nk'amwe mubibamo kugira ngo tuze gusobanura abantu ubusizi uburyo bwakomotse mu Rwanda n'ahandi hanze abo busizi ariko ubwo mu Rwanda ufite umwihariko ntabwo ari nk'ibindi tuvuga ngo kanaka yabikopeya ngo yagiye Burayi cyangwa yagiye ahazana ubu buhanga ariko ubuhanga bw'ubusizi buri mu mateka y'u Rwanda y'imizi niyo mpamvu ari ngombwa ko tubureba ariko ikishimishije ni uko uyu munsi cyangwa n'igihe abantu batinyaga ubusizi n'ubukanzi bw'imivugo ngo babujimije cyane ariko uyu munsi murabikora abo mungana urubyiruko rukabyumva kandi rukabikunda impamvu wenda icyo nkikibuka impamvu yabagaho mbere haba hazamo kumera nk'aho tuvanga ibiragano tugashaka kwandika ubusizi uyu munsi turebera muri Nyakirima ugasanga agiye ndimo ndandikira mu birenge bya Nyakayunga ka Musare cyangwa ndimo ndandikira mu Nyarusaza Sekarama ntibagirwa yuko abantu ndimo ndabwira uyu munsi n'urungano rwanjye n'abantu bansumbyeho imyaka ibiri cyangwa nsumbyeho imyaka ibiri icyo gihe rero byatumaga ababikoraga gutyo batumvwa nabo bari kubwira ahubwo bakumvwa n'abandi basize ikiragano rero itandukaniro turimo turagerageza gukora uyu munsi ni ugukora ku buryo njyewe ibintu mvuze mbere na mbere ndamutse ngiye mu mbaga nkabibwirwa nabyumva yego niba noneho nabyumva bivuze yuko abantu nkanjye bazaba ari mu mbaga bazabyumva yego uko biri kose ntabwo wabyumva ijana ku ijana kuko niho impano izira ni naho ubusizi buzira kuko ugomba kugira gusiga nk'uko umuntu yavuze ngo nze gusobanura iby'isoko yego ndi umusizi ariko wenda iyo ubwikirizi abikirizi nibo basobanuraga ibisigo iyo ubwikirizi ntabwo ndayitora yego bongeraho ko n'ubusizi ari ubwiru ariko ukurikira amateka ya Nyamigezi urabona iyo soko ahantu iva yego rero igituma uyu munsi nibura ubusizi abantu barimo barabwumva turimo turabukonda tubwigeza hahandi intekerezo zabo zigera zihora uragerageza gufata cya kinyarwanda ukakigura ku buryo kitari butakaza ireme ariko kikumvwa n'ubundi n'abantu urimo urakibwira ntekereza ko ariyo mpamvu nibura mubona yuko ubusizi dukora abantu barabwumva n'ibyo uba utumvishe ukurikira rwa rutirigo ngo tuba twagiye duca tukarambikaho umubiri ku buryo ujya kugera ahandi gisoreza watakaye ariko umva igitekerezo rusange yego byiza cyane makomoje kuri Nyirarumaga Nyirarumaga wenda abamuzi abatamuzi ndumva ariko navuga ahubwo abatamuzi yabaye umugabekazi w'umutsindirano kuri Ruganzu Ndori abanyaruganzu ariko yahozeho no ku ngoma ya Sendahiro cya Matare impamvu rero dukunda kumukomoza no kumugarukaho cyane abarwa nk'aho ari umuntu wazanye inganzo y'ubusizi mu Rwanda twahoranye ibyo bitaga ibinyeto ku ngoma zabanje nk'iza ya Ruganzu Bwimba n'ubundi byaturwaga nk'ibisigo cyangwa nk'imivugo ariko noneho kuva ubwo Nyirarumaga yimye nk'umugabekazi w'umutsindirano kuri Ruganzu Ndori yakoze igisigo yatangiye ibisigo noneho abihereza umurongo ufatizo habaho ibisigo by'ikobyo bavuga ko byaturwaga umwami agiye kuryama habaho ibisigo by'ibyanzu byaturwaga umwami yicuye hakabaho n'iby'impakanizi aribyo Nyirarumaga we yibanzeho cyane byagendaga bikurikiranya amateka y'ingoma rero igisigo wende cya mbere cye cyamenyekanye cyane ni uriya umunsi ameze imiryango yose kuri wa mamundeke bakibyara buhatse aba agenda avuga noneho amateka y'ingoma ahereye kuri Nyamususa wari umugore wa Gihanga abagenda nyine avuga uburyo yatumye tugira imiryango aturutse iyo kure abinsirira umva hagiye hari mu bwiru ariko muri make ndumva Nyirarumaga rungu n'umusinga kazi kandi icyo ngicyo nacyo cyarubaho gahambere utumye nongera kwibuka hari bavuze ko ibisigo bigira uburyo nka butatu bivugwamo jyewe
reka mpere kubwo nibuka hari ukubitura mu buryo buno twe tubukoramo bw'amagambo hari no kubitura mu ruririmbo ibyo bita amataga ubwa gatatu ntago mbuzi kandi buryo icyo ntazi nange ndabaza ababuzi bari butwungane kutwungura ibitekerezo ubwo rero bubiri nabwo ndimo ndagerageza muri iminsi vuba ndiyo hereza igisigo gituye mu mataga kuko ngenda nihugura nibura kugira ngo niba mbashiye kubibona mbitange nibura abahisemo gukurikira ubusizi wenda banyuze kuri rumaga ibyo bazabyigireho cyangwa nange hagize untanga akabikora uwo nzamukurikire ubwo buryo bubiri rero nibwo nzi kubutura mu buryo bw'amagambo gutya nk'ikiganiro cyangwa kuno tubigena mu migereko yayo mu migemo oya ntagari imigemo ubwo ni iki tubyita amanota ntagari amanota karanyisobye nikagaruka ndakababwira gusa uburyo tubuturamo uyu munsi ibisigo byose nakoze ubundi ni uburyo bw'amataga aho baburirimba ubuheruka ubwo twaduheruka ikirori cy'abasinga harariye ababyeyi bavuga mu buryo bw'amataga ukumva uranyuzwe cyane ni ibintu bumva binogeye amatwi ubwo buryo rero nibwo nzi mbere y'uko nza kuri Dina witwa Rumaga niryo zina wahisemo gukoresha muri aka kazi cyangwa muri uyu mwuga w'ubusizi kandi twumvise yuko inkomoko ari Nyirarumaga uwo bitekereje ute kuvuga ati reka mpite mpuza nange ngimbe Rumaga ntekereza ko burya ntawe uyita izina kuko ntawe uyihamagara mbere na mbere ni izina niswe na sogokuru ruhanga rumisha umusereko nshuti y'akadasohoka y'urugamba abasirikare njye nakuze myitagabuza miryango akaba arwara rw'ingwe aruhukire mu mahoro kubera atabarutse hambere niwe umuntu wabanje kumbonamo icyo kintu cy'uko nshobora wenda kuba nifitemo ubuhanga runaka mu kugobotoka ku rurimi akajya atangira mpamagara Rumaga nari mutoya mpamagara Nyirarumaga nari muto umenya byaraje kumurambira hari kumva Nyirarumaga iyo nyira tuzi ko ivu ikora ku bagore nyuma abihindura Rumaga kuva icyo gihe rero nibwo Rumaga ryatangiye kwa Nyirarumaga ese Nyirarumaga wowe kubona uri umukobwa ungana utyo ushaka nkwita umwana ukaba uvuga usiga umuntu akajya gusiganuza ku ruhande ubyumva ute wiyakira ute aho ngaho kuba mbikora mba numva ari ibintu bwa mbere binejeje kandi ni ibintu nkunze cyane ntago intego aba ari kugira ngo abantu bajye gusiganuza ku ruhande kuko mba nagerageje uko nshoboye nanjye nta kinyarwanda cyinshi kiruta icy'abandi nzi ahubwo mba nagerageje guhuza icyo nzi nkagerageza kubihereza ireme nkavuga gikeya nzi kiratangirira hehe kirangirire hehe kirakurikirana gute kugira ngo kivemo inyigisho rero kuba mbikora hakagira ujya gusiganuza ku ruhande ntago aba ariyo ntego gusa niyo bibaye nabwo binyereka yuko hari aho nabasize koko hari intambwe nabatambutseho imbere rero kuba ndi umusizi ku myaka mfite biranezeza gusa simba numva ari igitangaza abakundana bakunda kuvuga ngo byaje gute rwaje gute urukundo wowe byaje gute ubusizi hari ikintu kigora kuvuga uko cyaje iyo ari impano ntabwo umenya uko yaje uri bukabikuzamo bwa mbere wakoze iki byaje gute usanga ubikora byaje nkora zino njyana z'amahanga bita hip hop zaje ari byo nkora bariya bahanze byamamare bacu ba Jay Polly cyane cyane ba Riderman niwe nakundaga indirimbo yisohotse inyinshi ze nari nzizi nkayihera ku mutwe nkayirangiza yose nyiririmba hanyuma nkumva nahengeza amashyushyu yo kwandika ibyanjye ariko abandi iruhande bati burya ibyo wandika kuko ntago ujya mu njyana neza ngo ube wabivuga niba acuranga ugendemo neza ariko ubikoze mu buryo bw'ubusizi byaryoha ariko akaba ari ibintu natangiye kera nkunda ubwanditsi nkunda gusoma hanyuma nza gutangira ubusizi gutyo ari abantu bambwira bati rekeraho izo njyana ahubwo bikore mu buryo bw'ubusizi byaryoha bitangirane ni ikigaragaza ko bitewe n'ubutumwa ndi kubona abantu babyishimiye mu kanya turaza tubusoma ariko Masisi bimeze gute Masisi
Masisi cyangwa imasisi nzi ko hari ikisigo numvise nabonye kirimo masisi. Cyanjye. Buriya se kiraharira. Ubu mbishake kuri YouTube. Hari masisi umuntu impamvu. Cyane masisi. Ni masisi umuntu. Masisi w'umuntu ni mugenzi wacu nawe ni umusizi ni umusizi ubikora ubonaye nagize ngo ni masisi wagiye byombi nibyo hari masisi w'umuntu yari gusobanurira akagaruka ni masisi akaba ni masisi nk'ahantu ubwo rero ndashaka icyo gisigo icyo gisigo ntacyo nigeze nkora cy'ikimasisi gusa ndi kubyumva icyo ushaka kuvuga ababyeyi banjye bafite inkomoko imasisi ibisokuruza byanjye niho bakomoka kubwo bwa mbere dutaramana hano ndumva bya turi kumwe na Jidas reka mutashye Jidas nayo ndamusohoje niho nkomo niho ababyeyi banjye bakomoka hanyuma igihe nkaba naravukiye muri uru Rwanda nkarukuriramo nkaba mbona aho ngo ndusaziyemo wenda reka ngire ikintu mwunganira ku byo yari yavuze yavuze ko yatangiye akora rap ya hip hop nabyo biri mu ngeri z'ubusizi kuko bihinduka rap kuko ari rhythm and poetry noneho mu imvugo yagisize tubwira ko ubusizi buravukanwa ahubwo ubuhanga bwo kubivuga mu ruhame bukimenyerezwa ntekereza ko hari n'abandi bana hano hanze bifitemo icyo kivumba cyo kumva bafite ubuhanga mu kwandika ariko bajya mu manota y'inanga bagasobanya mugerageza ubusizi wasanga inganzo yabishingira ku kuba wabasha ubusizi ariko wajya mu manota bikanga ukabukora poetry ariko iyo rhythm ntayirimo ahubwo ikindi kibagora ikindi gituma batajya mu busizi bagahita bajya muri rap nuko badatekereza nuko batekereza ko ubusizi ari ubw'abantu bakuru nicyo kintu ndi kumva muri iyi minsi nabwira urubyiruko bagatekereza ko niba ugiye gukora ubusizi uhindutse umukecuru w'imyaka 40 uhindutse umusaza niba ugiye gukora ubusizi ntabwo uzabona icyo nkoresha ijambo ry'amahanga ngo audience ntabwo uzabona abantu bagukurikirana kubera yuko muri iyi minsi turashaka kumenyekana cyane kuruta gukora ibintu bifite ireme ariko bo bishyiramo yuko ni nkora ubusizi ntawe uzanyumva ni nkora ubusizi nzumvwa nk'umuntu w'umutu urage wa kera ariko mu by'ukuri wabukora mu buryo bugezweho ni wowe ubihereza umurongo ukabukora mu buryo bugezweho kandi bukumvwa kandi bukaguteza imbere mu bihugu by'amahanga iyo uri umusizi byonyine abantu barishyura kugira ngo baze kuganira nawe no mu Rwanda niko bimeze nabo bakishyuye kugira ngo uze kuganira kuko burya umusizi uretse no kuba wenda aba yarinjiye mu mateka y'igihugu nyirizina urumva kugira ngo wenda njye kuvuga ingoma eshatu enye eshanu nuko mba nabanje kuzimenya kuko ngira sogokuru yigeze kuvuga ngo Gatama yatuma ugabana ariko yanakunyagisha zigahera nuko bimeze rero no mu kwandika ushobora kwandika inganzo igatuma ugabana cyangwa ikakunyigisha zigahera niyo mpamvu rero n'ubundi ntibyakakwiye ko mu bihugu byose ugasanga nko mu Rwanda n'ubundi naho nubwo bikorwa ku rugero runaka bongeyemo imbaraga kugira ngo nabwo buze kongera kugira ireme bitume noneho abantu babushamadukira bagwira kuko akomeje kuba wenda ababukurikira ari bakeye ariko turanibaza abo gukora n'abahe ababukora bo babukora bate burya byisubiramo nagiye niga ko kugira ngo n'ubundi ugire abantu bawe bihariye nuko wakoze ibintu byihariye ibyo rero bihereye mu busizi bikagenda no mu zindi ngeri z'ubuhanzi cyangwa mu zindi mpano ubona yuko tugenda tugira abakurikira abantu njye nkakurikira Dina nk'uko bisanzwe iyo ufite ikintu cyiza ukiratira abantu kandi abantu bakakikurikira urugero rurahari mwarabigerageje abantu bari kubakurikira kubera ubusizi bwanyu n'abantu bari kubakunda nicyo cyiza gishimishije masisi byo nari nibeshye ubwo ni masisi na Dina numvise ko ari masisi by Dina n'ikindi gisigo duhera iwawe turaza kugaruka Karumaga rwema rwemerwa ku rugamba cyusa ku kivi kigeze ibamba mugabo muganje kandi mutware iri kwitwita yaravutse iranduruma ndumva inzonga inzaje aciye kera indarubwa natewe ntiteguye sinitegwe nawe binjira cyangwa imparata indarubwa natewe niyavutse mu rubebe birambebeje ndaje rubundi mbujije impundu impesheje akato irambatiza ubutitsa ngundi banga kurera mukanti ibinde buto byatanze n'uwo yabyaye ese mwana wanjye koko ibi nibyo naguhaye mwana wanjye ngaho mbwira ko naguhaye isambu imborera n'imvaruganda nkabitunda ko wasaruye na sonyoko nkagusohoka burenga ukamyo nihera bambe nkuntukira umwana usigaye witwa rubebe wigize akabwira ntawe utiba mu kinyarwanda witwa umujura oya
mwana wanjye yasaye Rwanda nanjye nyuko kubyara ikizere ni hafi ya ntacyo dore icyo zimo koza akarengera ikarenga urenze umurengo kwiza chat ya snap cyangwa whatsapp nshaka hit hirya hino impinja zabe ziravuka umusubirizo uboshye umugezi w'akanyonyo mu byo tuza gutemba ikiho tibindi gutera intimba no kubahinda umuntu bashaka kandi zo mpinja musaba uhanga kugahanga mwana wanjye Mwana wanjye nyirabuje na rugori rwera ntunyimye byose umpaye intimba iyo mirindi yawe ndizo utumviye nk'umva uva mu ndaro z'abandi banyira indaro batabanyitse harya ngo urumupfuvuze ipu niba se ni mwana y'u Rwanda ndazibandwa nzerekeza ariko numva mwaramwajwe n'uyu mwana utamwaramwazwa niba ibyaye niki gitera uyu mwana umutima utamwara atangira kugimbuka abanshuti n'ibigunda aratangira ati mugo ni dawa gatima gataka nyota ati menye yagatabise nawo musitari mu mvugo z'abugo suko uba bari bituboshye bari faranga ayo wacu abamahanga azaze yaraducanga namubaza akansubiza adatinze ati mukecuru urumva ncangira njyaca maneno siko mwendi yako rero nguko mbaye amahanga imbere y'ikibondo nabyaye imbyiyumvamo nibarutse bitari impanuka nkamurira nta tsindezo nkora kibondo magara yanjye noneho kuyogeza kugeza utegabanya amagambo umugore wa data mwana wanjye maraso yanjye kibondo cyanjye mukundwa wanjye mbwira ibyanjye nakubwiye ibyawe we ndahari ndi mu bwanjye nawe se harya ngo bimwe byo kugenda byitwa jemu bambe ngo kubwa amatuze inkumi ziraza si ngaho Suzana wazo baje umwizeza ibitangaza ngo uzamuka ukubireka biraba mubyaye ngo uzamutetesha umutonesha umutuze mutuze wabe umutekano umwihakanye mu nkiko si ngaho byirenze ngo uburiza na gajo arabiteye iryinyo nta burisho ibyo ntibyamvunye kubyumva patira rwema kure ku mwana ntiwenda yarya kabiri kakaza ntibyeye imyenda itamukwira biramwaza ntitumwongerera ubambaye nigura agira umubyimba yambara kwirwe kumbe kubwo ubwo bupantaro bwambarirwa hari mu nda mu mavi ngo niko kuberwa kubwo icyo kirato gipima toni gutera intambwe ari ubutinde ngo niko kuberwa mwana wanjye utajya uba amahanga imbere y'agahanze ahora ngo uhanure ngo impanuro uzajyana mu mva utazava avuga urwavuzwe mu mva wazina ku isi sidasibise birasura ngo use neza oya si umujyanama muhora no guhanura ni umusonga muhora no gusonga ni umusanzu gusangiza n'amasaha mucuranwa ubuzingo bwo mu ruzuruzi ubu ni ubuhanga bwa Dina reka mpite mboneraho gutashya bene wanyu bose baturutse hariya hakujya muri Congo ariko ni mu Rwanda kuko ni ukubera ikibazo cy'ubukoroni arimo by'umwihariko ababa mu nkambi zigiye zitandukanye ziri hano mu Rwanda hari abantu bitwa bega bakinze ingabo bahiga bakinze ingabo batuye mu Rwanda mu bigorwe ndetse n'ahandi bafite isano cyane hariya Masisi hariya hakujya ndabatahije cyane kuko nzi ko nabashatsemo umuntu witwa Maisha Patrick reka mutashe cyane nuba hari Masisi aho buri gihe ahora aranira ko hatera imbere ni umunyamakuru mugenzi wacu ukorera igitangazamakuru mu bitangazamakuru bikorera mu Rwanda umunyamakuru mwiza cyane ndamutahije ubwo n'abandi bose hari n'abana bambwiye ko bafite impano baherutse kumpamagara baba mu nkambi byumva umva bafite amajwi meza munsi tuzataramana hano abanyarwanda bazumirwa ariko abo bose ni bene wacu cyane bazishima cyane cyane ko umuntu uba ukomoka muri ubwo buzima busa nk'aho bufite inyigisho ziremereye abafite byinshi cyane yasangiza rubanda kandi bakiga ubutumwa ni bwinshi ndaza kubusoma mu kanya reka tubanze umaga dukoreremo dukoreremo rwose hajya ujye kuvuga yuko yavuze y'urukundo yavuze ivangiri yavuze tubwire uduhitire ariko cyane y'urukundo yakomanga ku mitima y'abari mu kigero cyacu n'abari munsi yacu y'urukundo ni Dina njye navuze y'abasore wavuze y'abasore wavuze y'urukundo aya mukanya muratubwira uburyo mwabihuje ayu reka mbere ku ivanjiri ese mana ese dawe nacumuye kuri mwuka nicuze natukanye kuri abyendegwa ibyo cyangwa nanjye mvumanye na gahini kuzapfura ndabaza katari njye gashubi wakanze rutendera intimbe na nyanga wari inka nyangara ntiwendi hindi icyo ideni mu rugo ubundi nkubaza ubaze umutuku waryo ubwurangira gereza iki harya ngo bize bihetse ibisubizo basi si ibyanjye uzabifata ubijisha uruzingo bihari byagaze mbona byaruta byabuze igihe narambirije ngo ndake inyange none umutima ukaba upfanye ibinsamba abakecuru woshye uwateruye umwishywa imboko kuboko cyangwa wamuha ibitugu by'ugari wihanye
ariko menyita nakirara mu Rwanda kwishyira kumbi wirwarana guse dore durubumbyukiye rubika ntangatangiye hunyura ngo buriye warayi Rwanda buracyambukira gatuna bikaba nonejo rwa gitumba ka gitumbanya bwishongwe zirusumo cyane keje urusizi bavugira bigana gitucumbi dore imbwa zari gasa mu birenge mu ntegereje ku nzoga zikana cyahe niba hari uci giture ntangatangiye nyabagendwa kamananga kase bajuru kura cyane aho nuzaguye cyangwa ku mugana wagoze ikirena ko mu mwuka ari hamudurira ahimaga nkaba ndingiye ku nkuka n'umwirongi wanjye gicantimba ntazaza zaza niwe maso ibyo bikantesha akarimo kanjye nagakuyeho n'igishuro nkajya rwose nkakanura n'imfizi yeze niko zibandwa mu ndindi umuntu isaziye dutuye imitwaro ya duhetamishaga ngo ubu tugenda twemye pauvre pauvre how old are you nyamara nawe ndi niyo gusengerwa nawe se dore mbyukira kwihara ubushyo utunze igikirondwe ku ruhu mpamvu uranyumve nakubwiye nafashe umwanya ngo nkuvomere mu ihembe ngo jiji prime mu kidawa ndakwandikiye yumva winusa pike sa pike nosa tu pike pa kisa pike umwana w'umutima ukomeye wateye nyina kuri ijisho rimwe ni kenshi mama ye ntambitse umwika ati pfusha ati pfura nkapfira mu nyagasani mu gitondo bikanga nkazukira muri ndagaswe gusa noneho rwose ishambutse ku kamo ibyo byo kumbwira ibya evi na evi ngo zari veni ngo zari 20 jamais harya ngo reka bapfu bamba bapfu babo hamba cyose I can't believe wasangira nyindo twagiye ngaho genda wibane nabambonye cyambo washimye wanemereye kurara ku marembo y'ijuru magudeke mfire mu Rwanda de bura n'ubundi byo n'iryo geno ryanjye ngo nazi nyina neza ashishuye rubaduka ubu rubaduka bawe mugabo ari genza tujye duhura nanjye nkuze rogaho tumugane wa debura ngo nyine nziberaho nanjye nk'igihagara izuba irasenge mbereho nerekeza umutwe buriya ngiye tangiye kurara buryo ntibigite isi ntisakaye wenda nzamenyera iyo mahuri sasa ngururindi inyungu nirwo rukura abambuzi imyaka yampaye impamyo menye yakumiro nzayitunganira uko buke nkikoreshe nuko bikwiye byo kumbwira ngo nzashya ngo nzatikira mu murima wawe ino muntu ushaka byose wabyigira kangahe ibyo ni ibyawe n'abanditsi bawe ejo mpfu abo Yesu yasuye isuku ndi wubari inkana ya rumanzi ubu bamwe ndabazi mugiye kuntyariza indimi mu mbangira ibitutsi mu bitinde ku mutima ngo natutse umuremyi umurengezi wanyu mu gihugu ndarengana imana y'i rwanda ngena yemera kubi ubwo burya ngo urusengero rwanjye ni nk'inzu y'akanyamasyo ndarugendana njya aho ngeze nkakubwa nshaka ibize nka yaruhu ikongera igacya nk'ibyo byiza byo gutura ku mudugudu ubundi umwana na se barangwa no kuganira inshuti n'indi barangwa no gusangira umugabo n'umugore bakarangwa no kuzuzanya ntabumva uko ari byo avuze uko biri nta utazabasanga ndakambura da gahinda ntugahure kandi ntugahure oya yo ngayo ni kirekire cyane tujye mu yabasore kimwe mu bisigo byawe nakunze rwose ivanjili ayo sori twimba yabasore mama rugamba rugaba zinduka kurema ihi ntiyahuga na mbo umugisha zinduka uge na mbo watunzwe inkoni mu bahungu ngo ukidina nzinduka nkugira ubu nagusekera ndebe ndahino ndore kwita ikigeni cyane cy'imico gusa icyo kibazo ufate ku munwa ndacyahiga igisubizo utumwa twari gasa umunyu ni nk'akabuye kabuse ihindagishije uburyohe icyaha ngo numva uko imana yakuremaga ikururuwa ntege ntimbiri no mirya ikiraniye mfate mu inota ryanjye ncuranga urukundo nunyurwure kuri jwi nkwita igikundira igikobwa uze nkoshye nkwambika umwikeje nkwambura umwana mwabagabo mu rwanda ruzira umwaga icyama inka cyanjyana ariko icyampuye cyangarura sekadi seka kamanga narakubwiye seka kamanga nshuti ya data seka gatunge kagira imana wowe sawa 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 ikira muri itarasongwa icyaha agira inkota n'uyifashe mu karumya ka mugani wa cyambara ntawe ni gute ubundi wabigenje ngo wisangane ubu bugenge bwo kwibera ikibungenge ngo nyiherane ikigenge ihindarangira leta ikiyobyabwenge uburyo se abikora n'ubwenge hasohoke mu maso abiri se barundi mukama wacu ibyo ndabyumva agatima kagatera dereye n'impamo yose asekwa kuri nidukinishije pasiteri w'ikirinda harya ngo Samusoni bamwogosha umusatsi ihigi n'ushaka gutwara n'ibitseke n'ubundi akatari kera apfa avutse urumva ndi ihigi useka wirire cyangwa uretse uko kumwenya ni ukumunga cyo gira ukuragaho kumenya urabona mbwira ucokoje di nkumva nakurya kandi ntakumara nakurazi kandi nakuramukira marayika yasoje ubutumbwe kuri rumaga yisubira mu ijuru umwana w'umunsi gansarishwa n'uwo mutagatifu ntambagiragamo kirakomeza kuko mba nikiranye n'umukobwa reka njye mu bice bya nyuma nibwo harimo n'izindi nama ho ndamugerageza ariko akanga yamara kumpakara nk'abantu voilate rukundo nahoranye umuhigo nk'abandi basore bose ku munsi nakuze nanjye nzaba rw'imigezi nkavoma y'urutare ntasizeho ibishanga ngo nkunde menye gasozi gasumbye ukunda agasharo ariko umunsi nguye mu mutima ugatangira kumera imizo nkuye imikoshi ntangira inzira yo ku mugabo uhamye icyabuze umunsi ameze imiryango yose ava insiri iwawa mu ndeko bakibyara guhatse ejo nzita nyina w'umuntu ari kwitwa nyiramugondo ye mugondo woroswa rugora ku mugomba byuma ntubugoro inyejimekera abana rugiye rwo kuruza urwashanga
maze ijya kunyiruka umugisha itaguru kugiye gushaka icyabuze nkugendera amarangara yose no kwijuru rya kamunyira ukome mperezanya barongo ngo ngire iyo baba yagese sinaba nkitire mu intambwe nkubonye imbere ibinya njya munsi yo nifuje gukuranda imbuto kanyitirwa mwiza wanjye wo kwa nyirasenge impamvu yose nibura urukundo kirimo yatashye adakunze karira habe namba n'ibihugu by'inkuru yataje mahari mu ngofa ya ntiyakunze Isabelle Jacques na Rose ari imikino nuko akumbese akunda mu buzima bw'icyo gihe kizaza iteka inkubonye nicinye icyaha ariko kandi nkishinze icyaha cy'uburyo ngiye gukura marayika mu tundi nkamujya niwanjye mu isenga y'urutare hataba ubusitani ntihabe manu yewe intana agakiza ntunze nta gicanira ntanurira ngo nkuture gusa burya ndarimbage ntukine ijwi rya munani ku banyamuzika numva ngo n'ijwi iba buri inota buri uko ndirimbye mbona nkubita udupfunsi mu gituza uti nimpore rwose ibyo si ibintu byanjye gusa mu maso yawe mbona ibindi ko mwanyuzwe nasabye Imana urukundo mu mugore w'igitego uri maze rero ikirezi cyanjye nyuma yo kugaragaza urukundo amayira yose nsanze igice kidahinduka ari wowe ngaho ushire impumuro wanjye nanjye nduwe mu buzima dusigazemo cyane cyangwa ejo twitetere ne bagubwe neza rero ibisigo ntango babivuga ngo birangire twara cyo ari kirekire cyane abajye kuri YouTube yaba kwa Rumaga Nyirumaga umusizi Junior Rumaga Junior Junior Rumaga ndetse na Dina Poetess kubanga bw'ibyuma badushakire igisigo mu bisigo bafite baturebere igisigo cyanditseho uzazi wacu bagukoshe cyo ujya muri Katete twagakwiye kuba turi kumwe hano ariko kubera impamvu zitaduturutseho byarangiye bidakunze igisigo cya muri Katete bakidushakire ubundi mwumva ubujya akubwira ati uzazi wacu bagukoshe turaza dusoma ubutumwa bwinshi cyane maze kongeraho ubundi tubashimira ko mukomeje kutwereka ko muri kumwe natwe mushobora kutubwira mukurikije ibisigo tumaze kubwirwa n'ibiganiro twagiranye mukatubwira ese ireme ry'ubusizi mu rubyiruko rirahari cyangwa rihari imwe muratanga amanota kubanga bw'ibyuma niba igisigo cya muri Katete cyabonetse cyitwa uzazi wacu bagukoshe yakidushyiriraho byiza cyane ati uzazi wacu bagukoshe ni kibumvise mu gikazi cyane kidasanzwe ndukuri igihangano cy'umuntu intekerezo ntago ziba zisanzwe icya mbere ni uko yanditse ibintu njye nk'umusizi mugenzi we ntegeze ntekereza kwandika burya nshobora kwandika na Rumaga akandika ibyo nzanye bikamutungura kuko ni ibintu atatekereje nawe ibyo azanye bikantungura kuko ni ibintu ntatekereje rero iki gisigo si ubwa mbere nkiyumvise nkicyumva mu by'ukuri cyaranejeje cyane kimpa isomo cyane cyane ndavuga nti ntago burya bwiye abasore gusa nubwo abantu bumva ari abasore arimo abwira ariko arimo aributsa n'abari n'abakobwa ati mwibuke neza yuko niyo waguma aho ngaho ukahashinga imizi ariko ntujye kwandavura nyine kuri wa muntu udashaka kugira kuri ka gatike nturye ka gatike kwa wa muntu udashaka ngo ngazi wanyu bamukoshe ni byiza rero nanjye uzazi wacu bagukoshe Rwanda ruzira umwaka kari agatike baragatanze oya ntabwo nigeze nkatanga ariko uyu mukobwa yakoze igisigo cyiza kandi urumva intekerezo zikirimo uburyo yagiye acyubaka gifite igitekerezo shingiro cyiza cy'ubuzima abana b'abakobwa banyuramo ari nabyo biza n'ubundi y'abasore ugasanga bashatse kurya ubukwe bubisi mu gihe kidakwiye wumva ko muri Katete yabahaye inzira yo guhakana abwira n'abasore aho bw'igikwiye gukorwa ni igisigo rero nakunze cyane dushimiye cyane muri Katete bumvise kandi bagende babasure umusizi muri Katete kuri YouTube barebe icyo gisigo bongere bacyumve kabiri gatatu kugira bumve impanuro zirimo umusizi abafite icyo asiga kandi icyo asiga aba ari ingenzi mu buzima bw'abantu ubutumwa hano ni bwinshi reka tuze kubunyuramo kugira ngo mu kanya tuze kugaruka dusohoza bitewe n'uko iminota yo yatujyanye kandi ni ngombwa ati ni Olivier Byiringiro ikarongi ndishimye cyane rwose umusizi Nyakayonga Kamusare yabivuze neza ngo ukwibyara gutera ababyeyi neza ni ukuri abo basizi nibakomeze badususurutse uwo mwari utamwaye we ni Nyirarumaga pe riraguhamye ati muraho neza uwo mukobwa mukunda byasaze yitwa nde ni Kayitare ongera uyivuge
ni dinner poetess ni ryo riri bukorohere kurifata wansura kuri kumbuga nkoranyambaga nka YouTube na Instagram uraza kumenya byinshi kuri jyewe biramboye uyu we yahise afata n'aka video n'ubundi wakoreye hano mu isango arakohereza ati umva ngukunda bimwe ntazi uko bingana gusa nifuza kuzakubona mugira amahoro ntabwo yatwibwiye nanjye mpise mbifuza magarinze kuba umusizi ahubwo n'impano Rurema wahanze u Rwanda yahaye abarutuye rumaga uri umuhanga n'ubyirata bazaguhe urubuga wirate gusa ntuzanavunike kuko abakurata turi benshi iyo ni kamera uyazi umujagamba ndabakurikiye nsuhuriza aba bataramyi rumaga ni muhanga cyane nakomeze yaguke mu nganzo ni mudatsikira imfura ikomoka mu mfura ikagira aho ivuka urakagira imana uyati muraho ndabakurikiye cyane nitwa Jamari nawe tunyurizeho nawe uri umuhanga ndakuzi navuga iki muraho ati aho ubusizi bwa komotse niba atari abakiri bato bagiteza imbere ubusizi ni byiza cyane kuko ntibizacika ahubwo Minisiteri y'uburezi yari kwiye kubatera inkunga bakabyigisha n'urundi rubyiruko bakaba benshi bagatera imbere icyo gitekerezo ni cyiza bareba twumva abo yabwiye ati mwiriwe neza mushakamba batumirwa ndabakunda cyane Dina tubwire ay'urukundo nuko rumaga nawe yunge mu mbese bakomeze nuko ndabakunda cyane ndi ku gisozi uyati amahoro kwisango ni Teo ihuye ko narimo kwemera ariko aravuga ngo adahuje na rumaga ntumbazi iyo mpamvu yavuga ngo iyo usomye igisobanuro cy'igisigo usanga ari imvugo igizwe n'injyana ipimye igakora ururirimbo ndetse n'ikinyarwanda kidanangiye ndetse kitumvwa na rubanda ruseseka kuko igisigo cyose cyagiraga ugisigurira rubanda giseseka rero igisigo kizamo n'izindi ndimi igisigo kizamo izindi ndimi numva atari igisigo umuvugo ni umuvugo ugizwe n'ururirimbo ruryokeye aba rwumva mu kinyarwanda cyumvwa na bose cyangwa na benshi umuntu uvuga ngo umuvugo cyangwa igisigo utahanze atihimbiye twamwita umusizi cyangwa ni umuvuzi w'ibisigo ngo umuntu uvuga igisigo atahanze cyangwa atihimbiye twamwita iki gusa ibyo yavuze naho bitandukanye n'ibyo twavuzeho n'ubundi umuntu uvuga ibisigo ubundi na mbere abikirize ni ko babaga babanzaga gutura ibisigo by'abandi akabifata mu mutwe akajya bari byatura uwo rero uvuga ibisigo by'abandi n'umwikirize naho ubundi ku kintu avuze kugenda umuntu hinjizamo indimi z'amahanga uko biri kose ikintu cyose kigenda kigira iterambere mbere ku cyuko wenda uruhande rumwe abyita imivugo undi akabyita ibisigo ntekereza ko mu bisigo byose nakoze jyewe ndiheraho hari amabanga nanjye ubwanjye mba nakubaza nkabimenya yuko uri butakare aho rero nibyo bita gusiga umuntu wenda nkumvuge n'iryo zina mvanshinga ubusizi n'umuntu ubasumbye intambwe mu byo ari kuvuga cyangwa mu byo ari gukora ikindi wenda nanjye nakongeraho buriya ufashe icyapa uri kugaragaza iyi telefone ariko ukagaragaza kuri icyo cyapa iyi telefone ariko itagaragara icyo cyapa aba ari icyapa ariko kitafite icyo kivuze kimeze nk'icyasibamye ariko nushyiraho icyapa bitewe n'abantu ushaka ko bakibona ukandika iyo telefone ukayishushanya umuntu yakibona niyo yavuga ati iyi telefone sishushanyije neza ariko akabona ko ari telefone uyu munsi rero nk'uko twakwikomojeho ni byiza ko mubwira urubyiruko cyane kurusha abakuze cyane kuko turi kubaka u Rwanda rwiza nudashyiramo ikintu gikurura rwa rubyiruko kandi ukagikora udataye umuco ndetse utanishe kandi nikinagira nibura nka 80% muri icyo kintu ku bwanjye ntabwo nzakuveba kuko uyu munsi uzabitangira gutya ariko ejo uzashyiramo ryareme bagukurikire bitewe n'uko wabanje kubareshya uko biri kose nanareba n'ubundi no mu bisigo bino bya Banyakayonga ndatekereza ari ibyuma bitsindira abami ari busange mu intuza izindi indimi z'ibindi bihugu babigiye bijimije none twebwe ko tutazi urunyakirima n'indimi ishami mu Rwanda dusigaranye zikaba nkeya
bisaba yuko tugenda nibura twambuka gato tukagira ibyo tuzana kugira ngo abantu turimo turabwira uyu munsi tubashe kuba turi kugendana niyo mpamvu uzasanga nko mu gisigo cyose dinashobora kuza kongeramo nka gafaransa kugira ngo kaze nibura gufasha wa muntu arutakaye gukomezanya nawe hanyuma icyo nakongeramo ntago nkuko warivuze ngo tugomba kubwira urubyiruko birashoboka ko nge nshobora kuza mu busizi mfite gahunda yo kwibwirira abakuze mwakoresha ururimi nze neza ko bari bwumve n'ubusizi nabwo nimbwirwa ruhame kuko nuruhame tuba turi kubwira kandi mu mbwirwaruhame biragusaba kumenya abantu runaka urimo urabwira nibande niyihe n'ubuhe buryo uri bukoreshe kugira ngo mujyane sibyo rero ikindi kintu cyica ibintu ni uko abantu bishyiramo yuko ibintu bigomba gusa gutya bikorwa gutya yica ibintu niba turi mu gitaramo uyagomba kwambara gutya uyagomba iyo bigomba gutya birabyica cyane kuko muri iki gihe turi mu gihe none y'igihugu cyemeye yuko twiga icyongereza cyemeye yuko twiga igifaransa rero dufite indi menye zemewe cyane kandi muri icyo gihe cya kera ntibyari bigaga ikinyarwanda gusa bakabibaka kiga bakakiminuza bagikoresha n'imibare bakayiga mu kinyarwanda byose rero ntekereza yuko turi no mu gihe noneho aho isi isigaye yarabaye nk'igihugu kimwe cyangwa se umudugudu aho nshobora gutega indege nkingira hariya nta kibazo nkahaba dukeneye rero gukora bya bintu bitari butume twiheza ahubwo biri butume noneho twisanga no mu bihugu by'ibituranye no ku rwego mpuzamahanga ku buryo kinyine tutaguma hamwe ngo tugwingire tureke gukura reka nkomeze n'ubutumwa nitwa Harorimana Jean de Dieu ntuye Gicumbi nkaba ndangije kwiga i Rukara mu ishami burani bijyanye n'indimi mubarize icyo atekereza mu basizi bandi babanje ese hari icyo abigiraho hanyuma se hari icyo akora abona ababanje batakoraga murakoze cyane ndi umukunzi w'igitaramo ku Isango Star uyu muvandimwe n'umwe wavuze ko akunda Rumaga cyane uyu ati muraho uwo mukobwa namwemeye cyane kuko niba ke bafite ubuhanga nk'ubwe gusa iryo zina rye si iry'ubuhanzi byaba byiza agiye akoresha iritari irya kizungu oya nibyo n'ukubwanje nta kibazo ariko nanone ni igitekerezo na warabyigaho ikindi kandi hakwiriye kuba ko inoza mvugo pe ntiyarakwiye kuvuga guhereza ikintu ireme ahubwo avuga guha ikintu ireme nicyo gitaramo kimaze sinjye uzigisha gusa bitewe n'uko sinjye muhanga wa byose aho nzasobwa yaba njye umushakambo uyoboye ikiganiro uzankosore ndetse nawe dukosorane kugira ngo twungurane byinshi mu gitaramo dukomeje tuti abwira Rumaga uti w'ikibeho wisunze ako uw'ikibeho wisunze akomeze akwagurire iyo nganzo yande igere ino aho arakoze cyane uyu ati mwiriwe neza ati mwaduhaye ay'abasore ya Rumaga ngira ngo yayibonye igitaramo cyiza kuri mwese bakunze ba Isango Star mwadukoreye byiza cyane Rumaga ndamwemera cyane igisigo cye cyitwa inkovu z'urukundo ni igisigo cyiza cyane gusa mu rubyiruko rw'ubu nta byinshi urubyiruko ruzi ku muco nyarwanda rero nta buvanganzo mu rubyiruko gusa ababashije kubijyamo barabikora neza kuko nk'abajyambere b'u Rwanda kandi inganzo y'ibisigo n'inganzo urubyiruko rwagakwiye kumenya cyane kuko umuco wa basogokuru na basogokuruza wacu ari ingenzi yari Albert Kakiru Albert urakoze cyane uyati mwiriwe mbega uw'imbabazi n'uwa mbere niba mukosha nzaza kuvuga inka ni nkurikiye inka Mustafa urakoze cyane uyu rwose atubwiye ko ari Bujumbura yanditse byinshi cyane ati muraho mukomere iyo mu Rwanda ni Hussein Abubakar Bujumbura turabashimira cyane ku gitaramo kidasanzwe mwateguriye kidufasha kwibuka umuco w'abasokuruza yakomeje avuga kuri byinshi atabari muri guma mu rwo bihangana ariko ati Kamire nawe uti uri umukobwa utangaje muri ibi bihe kubona umukobwa nkawe w'umusizi ntibisanzwe yakoze cyane uyati mwiriwe neza rwose ndabashimiye cyane mu by'ukuri iki gitaramo kiradufasha kumenya ibisigo by'u Rwanda nkatwe urubyiruko tumenye amateka adufasha no kubaka u Rwanda rwacu ni dusenge Imana Faustin murakoze murakarama
uyu ati nitwa Irebe wa muntu avuze ko yifuza ko muhuye byaba byiza cyane Irebe agize neza Rumaga ni umusaza mu basaza ni Sarimo ndi Mukove uyu ati mushakamba wakoze kuzana abo batumirwa Kamiruti inzaratsi nziza ni umuco uhora ushimisha nyirurugo Rumaga uwo uti uragahorane agacuma gacura inshuti ubukombe utava izuba nyamutera inyana kureta ni umutaramyi umusizi umusindagiza bisabo nibereye niboye izina ni king murekatete akomerezaho rwose arabizi ati iwacu ni umuco turawureba ntiwumva ahubwo ahubwo se ugira ngo uwo avuga nuwo gukoshwa yo gatsindwa nyabuna ntimusoze ngo ntidusoze dusubike ngo uriya avuga ngo azaze bamukoshe ngo so gukoshwa yo gatsindwa kubera buri ingesoze ati isango dukunde cyane turako ku gatanu kuri gatanu umukomere cyane kwisanga uwo mwana ankoze ahantu gusa mume telefone ye ni Charles ndi Kicukiro Zinia ati ntituze kwibagirwa kuma telefone turaza kureba igishoboka ubundi butumwa busigaye ati mwiriwe bataramyi bakuru dina nakomerezaho rwose gusa kwa gusabaga impamba ay'urukundo mura akoze cyane ku mutsuri mu mutsuhurize muti sports ni sport ningira kamaro ubwo ari bavuga ati bwasanga hari icyo muriziranye ati mwiriwe neza cyane abo basizi na baranga cyane indijana nayo bazayirambe kandi ibarambe babo kabaho nicyo nkwifuriza uze kumera Rumaga iyi nimero yanjye niba ntacyo bimutwaye ni Valence I Kanombe Valence urakoze cyane uyatimiriwe mu tabarize ati abo basizi barakarama uyati ubutumwa none bundi giye gusorezaho ubwo nabwo atari bukeya oyati twa gukunze mu gitaramo n'ukuri wadutaramiye neza ni Samu Irubavu Samu urakoze cyane oyati muraho neza nitwa ya Murinze Joel ndi Gakenye mutubwireho gato amateka ya Nzayisenga Sofia ashaka amateka ya Nzayisenga turaza kuyategura tuzayabagezeho ati Unijiva mitwa herere y'Irubavu tinda batasha cyane ati murimo kutunezeza turabakurikiye cyane mugubwe neza uyu nabati nitwa Karangwa Dewo ndi mu murenge wa Bushenge akarere ni Nyamasheke turabashimiye gutumira yahoze areba ikiganiro twagiranye na Sophie uyu ati ndongeye ndabakurikiye bavandimwe bataramye beza bazima barimo Rumaga Mushakamba tubaha kubaha nawe korana amahoro y'uwagukanze ni Diane Kacyiru urakoze cyane turabakurikira Sophie mwene Kirisu Thomas nakomeza dutaramire gusa yashimaga Sophie nganzo ya Sophie noze cyane ubona kurimo no gusizi tsoreza ko ubutumwa ati muriho nshuti z'akadasohoka Mushakamba ukwiye gucanirwa uruti kuko imidende n'impotore warabirenze mbwirira abeza uruhimbi uti muramunezeza abakunda urusaze naho Rumaga uti umwanzi ukwanga arakameza urwiri mu nkono nzamera amababa ku bwanyu ndabakunda ni umusizi umuhoza Solange ubazirikana cyane iminota isigaye ni mike cyane ariko reka tuze kubyina umutaho dusoreze duhere kuri Dina Dina amagambo makeya urabona wabwira iki by'umwihariko abakiri batoya nk'abakobwa kugira ngo ubusizi bukomeze bugire ireme burenga urwego ruri uyu munsi twizere yuko umuntu azajya abona umusizi nk'uko abona umuhanzi ugezweho mu Rwanda bo icyo nababwira
ni kenshi ko dusaba abantu gukurikirana ibyo ndukora ni kenshi ko dusaba abantu kudukunda ariko nanaha ngandi sabira none ababikora ababyifitemo ababiryamanye ndabasaba kugira ngo noneho babishyire hanze abishyire hanze mu buryo bwe niba hari n'uwari wicaye afite ubwoba afite ubwoba bw'uko azandika yakwandika ibintu akumva barabyumva bazanseka ko atari ubusizi wowe byandike umenye impamvu igitekerezo nyamukuru kiri gutuma wandika ibyo bintu ubishyire hanze kuko ntawe ujya akosorwa atamanje gukosa nitubona abakuri imbere nibabona ko wanditse ibintu bikeneye gukosorwa bazagufasha kuko kubiryamana ntacyo bizakumarira njye icyo nakubwirira abantu babikora ntibarebe ngo atinye kuzambara imikenyero agiye gukora amashusho y'igisigo ngo atinye kumenya amateka menshi y'igihugu cyacu cyangwa se isi kugira ngo abone kuba umusizi ushobora kuba n'umusizi mu buzima bwa buri munsi bw'imirire kandi ugasiga abantu bakagukunda ukagira umwihariko wawe bakabyigiraho ku buryo ki bazajya batekereza ku bintu bijyanye n'ibyo kurya bakajya kureba rumaga bazajya batekereza ku ntimba ya nijoro bagatekereza rumaga bakavuga ati wa musizi usiga intimba ya nijoro bagatekereza rumaga hari byinshi hari uburyo bwinshi cyane ushobora gukora ibintu wowe uburiwe utasabye ngo ubanze uhinduke kugira ngo ube umusizi kandi ukabikora neza kandi ukaguma ugezweho ukaguma urugezweho nta kibazo rwose ntacyo baguhungabanyijeho yego nicyo nakubwirira urubyiruko rukunda ubusizi kandi rwumva rwabukora abakeneye adresi yawe abayakeneye bayisabye hano tuzayibaha cyangwa urayitanga adresi yanjye iroroshye ni nkoresha Instagram kandi Instagram iroroshye wamaze kubona izina ryanjye ukamfolowinga ugakora follow ni Dina Poetess ugezeho rwose wanyandikira Facebook naho mbaho ni Dina Hussein Poetess nayo ugezeho uhita ubibona na YouTube igiyeho ubundi bajye kuri YouTube bose barebe views ziyongere amasaha yiyongere subscribe byose byongere mugende mukore subscribe bagende bumve ay'urukundo igisigo gishyashya cyanjye bumve neza ko bacyumve neza rwose birambuye aho ngaho hose bahageze bambona u Rwanda ruzira umwaga nawe gira inama abasore by'umwihariko kugira ngo twizere yuko ejo tuzabona ikibuga cy'abasizi kigali kurusha icyo dufite uyu munsi ntekereza ko burya mbere yo kugira ngo ugiye wenda ngira inama urubyiruko reka mbanze negera abo babyirukiramo burya uko biri kose uko umwana agobota akaganira uko umwana akura umubona nigeze kugira ibihe padiri ajyaga atubwira ngo mumeze nk'ibihembe by'inyana ntabwo umuntu yari yamenya ngo muzatega mwerekerahe ariko nshobora kureba ku jisho nkabimenya rero twebwe tubana nabo kuko wenda uyu munsi rumaga nshobora kuba ndi Rwamagana kandi ubu ngubu ashibukiye nk'inyamasheke ariko afite abantu bari kumwe afite abantu begeranye twagiye tubona abantu bazamuka bishingiye nko kuba bamufashe akavidewo kuri telefoni bakakoherereza ba bantu bagiye nibura bagaragara muri izo ngeri z'ibyo bakora icyo nasaba rero ndasaba abantu begereye umuntu uri wese wagaragayeho ubusizi cyangwa ubona yuko afite akarindi ko kuba yaba umusizi ni impamvu mumushyigikire mu buryo bumwe cyangwa ubundi mumushyigikire ushobora kumufasha kujya muri studio ushobora kumufasha kumuhuza na rumaga cyangwa na dina cyangwa ukamuhereza ubuyobozi nabwo bukamufasha kuko birashoboka ariko aho ngaho twegerane burya igihugu gitungwa n'impano impano ntabwo z'ubusizi gusa impano ntabwo z'ubucuranzi gusa no gufasha harubwo impano gucuruza ikaba impano kuri ikintu cyose kikaba cyahinduka impano bityo rero nitwubakira mu gukuza impano iterambere n'ubundi rizazamukira muri rusange rero njyewe ntabwo by'ibanze nari guhera kuri urwo rubyiruko kuko ngenda mutsenduzi nakagombye kuko uburyo nkunda ubusizi nakagombye no kujya kumwizanira cyangwa mwifashiriza ariko mwebwe mubegere n'impamvu mushyigikira impano y'ubusizi kuko harimo ikintu cyo kuvuga harimo n'ikintu cyo kuzigama ubusizi niho habikwa amateka y'igihugu mu busizi niho habikwa amarangamutima duhorana umunsi ku munsi ushobora kugira agahinda nk'uko kumva y'urukundo ushobora kuba hari uwigeze kubwira umuntu anagukunda yifuze kuzagira umwana umeze nka rumaga ujya ahubwo agira umwana umeze nk'umwana we ariko nibura wagiye urebera kuri abantu bagiye bakora icyo ni cyo kintu none ikindi cya kabiri
bitangira abantu baritinyaga ukabona umuntu atipfumwe no gukora ubusizi bino bintu ntago bitera imbere no mu nzira twagiye tunyuramo natwe twagiye duhura n'ibyo bintu akibaza akajya kubwira urakora ibintu byiza ariko uzagira igihe byumva bizagora ahubwo baranakubaza ati se ibintu ukora bikumara iki noneho burya igikomeye kiba kirimo ni wowe ubwawe ubuzima wahisemo gukora icyo kintu bityo rero niba impano yawe ari ubusizi ndagusaba kugira ngo niba ushyiremo imbaraga zishoboka wandike ku buryo niba aza guhitamo abanditsi ba byinshi azaba wowe wirikodinge ku buryo niba aza guhitamo abasizi mu gace k'iwanyu azaba wowe nuko natwe tuba twaratangiye tubikora bikagiraho nibura tubona uburyo bwo kubishyira hanze Facebook, Instagram n'ahandi ni Rumaga ntekereza wanse Rumaga humbura bibona ariko yongeye junior bita biza byose ariko wanse Rumaga n'ubundi tubibona kuri Instagram n'izindi mbuga reka mbashimire byimazeyo kuba mwaje tugataramana tukaganira ku ireme ry'ubusizi kandi byagaragaye mu bisigo byanyu ndetse na mu gisigo cya Murekatete ubwo buri wese naharanire guhangana nawe kugira ngo utange igisigo kiza kurusha icyundi ibyo bizatuma ubusizi bugera ku rwego rwe buri usanga ni aharanire guhangana nawe ubwe n'icyo kiza bizatuma jyewe ninkora nka Rumaga dina wahanganye na dina nka dina nzajya njyewe ngenda mwigeraho urumva jyewe ndimo ndahangana n'uwo ndi icyo kintu wari uvuze burya akenshi guhangana n'uwo uriwe nibyo byiza nibyo ninkwangana nayo urukundo nakoze uyu munsi bizamfasha gukora ibyisumbuyeho kandi ni urukundo nayikoze maze kwishyira hanze hari ibyo numvise bambwira nanjye ubwanjye hari ibyo niboneye ninjya gushyira hanze ikindi gisigo nzaharanira kutajya inyuma yayo urukundo noneho mu masegonda 30 dukore kwa y'urukundo ibindi bazayisanga kuri YouTube akazuba kari karenze akabihe ari kenshi karenze agasanzwe n'impumuro yari aho numva idasanzwe mu byiyumviro mva ntasanzwe gusa nkumva ntajya bitwaye nkiri muri ayo nibaza ibibaye mbona umusore usa n'uwanyoye yari ahinguka umutima uteye ndituka ndijijisha ndifunga amaze uko nsanga nkikanga asuhuza abari ahamwenyura nanjye ubwo nkamwenyura ngezeho nanjye abikora nk'uko amubira atifunze umutima urasaba yangwa ariko nkumva ntacyo bitwaye bajya kuri YouTube baracyumva cyose uko umusore byaje kugenda reka tubashimire byimazeyo dushimire abakurikiye igitaramo aho mwari muri impande zose zigiye zitandukanye Dina Umushakamba nari kumwe na Rumaga ndetse na Kampire Dina ubundi ni Sango Star ibihe byose baganize ubuhanga bwa kamera ndetse na Isaac Mutamunzi ku buhanga bwa tekinike igitaramo naho butaha buri wa kane murakagira Imana